sigasira magara yasigasira gusesezwa gaserera gasandara sigasira magara ni ikiganiro cy'ubuzima mukurikirana kuri radio Salus. Ndabasuhuje nongera kuba ikaza mu kiganiro sigasira magara, ikiganiro twungukiramo ibirebana n'ubuzima bidufasha kubungabunga no kuburengera mu nama dukora ku nzobere z'ubuzima, abaganga n'abandi bafite bahuriye n'iby'ubuzima. Mugikurikira kuri Radio Salus ku mirongo FM 97.19 kuri application ya TuneIn Radio Salus radio ya bose, ndetse no kuri interineti www.salus.ru/rw. Icyorezo cy'agakoko gatera sida ni kimwe mu bihangayikishije isi muri rusange, kuko sida imaze guhitana ubuzima bwa benshi binyuze mu kuyanduzanya, ari nibwo terwa nuko iki cyorezo kitarabonerwa umuti cyangwa urukingo usibye imiti igabanya ubukana ku bayanduye. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kurwanya sida UNAIDS mu bushakashatsi ryakoze 2020 ibyavuyemo bigashyirwa ahagaragara 2023 byagaragaje ko mu bari batuye isi muri uyu mwaka 2020 37.7 million bari bafite agakoko gatera sida. UNAIDS yerekana ko umubare munini w'abanduye virusi itera sida ari abo ku mugabane wa Afurika, ndetse ko 2020 abasaga 1,680 bahitanwe na sida n'ibyuririzi byayo. Iyi raporo igaragaza ko mu 2022 byakorewemo ibarura, u Rwanda ruza ku mwanya wa 19, abandi bakaba baranganaga n'2020 bangana na 25%. Ariko ikigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC 2021 cyatangaje ko abanduye virusi itera sida bageze ku 30%, bangana na 3% by'abaturage. RBC kavuga ko abenshi ari urubyiruko. Ni mu gihe nyamara intego y'u Rwanda ari uko 2030 sida igomba kuba yarandutse itakiri mu nzira. 95% bazi ko bahagaze ku gakoko gatera sida, 95% bakazaba bari ku miti igabanya ubukana ku banduye, kandi virusi ikazaba yaragabanutse mu maraso. Reka mu kiganiro sigasira magara cya none turebe uko ubusida iri kwirindwa mu Rwanda, ingamba ziri gufatwa, inzitizi zikirimo kwirinda iki cyorezo, ndetse n'igikenewe ngo irandurwe koko. Turaganira n'abaturage batandukanye ku ikoreshwa ry'agakingirizo, urubyiruko, ndetse n'izindi ngingo zijyanye no kwirinda no kurwanya sida. Muri kumwe nanjye Isaac Uwineza mbaha ikaze. Ku bitaro havugwa byinshi, ku bitaro turahatinya, kuko amaherezo tuhasanga. Aratuvura tukaramba, arasana sana imisi kicuma, ku bitaro turashima. Yeah, yeah. Mu gutangira ikiganiro, reka dutangirire ku bitekerezo bya bamwe mu baturage twaganiriye ku gituma urubyiruko nk'abafite umubare munini mu kwandura agakoko gatera sida rwishora mu busambanyi rimwe na rimwe butanakingiye. Aha wumvamo ko hari abitwaza ubukene n'ubushomeri, kugira isoni ku ikoreshwa ry'agakingirizo no kuba gahenze, ndetse n'ibiyobyabwenge. Gute umuntu azakora ati ngenda guha 4,000 gusa twiryamanire birangira uco nanyeceho, ubwo urumva uzabura kutabikora? Utaba uri gomba kwishyura ahanini uko uzaba wagize ute, uri gusa neza cyangwa wambaye neza? Buri wese afite imyumvire yiwe, ariko ahanini natwe baduka turi imisoro urubyiruko rwishyirwa gukora. Kirazoroshye nta kuntu umuntu araza ngo wenda ni nk'umupapa ufite amafaranga tugira ute unyihara ayo mafaranga, nibona amafaranga abenshi hari igihe batabiha bitewe n'uko banyweye inzoga abatagakoresha bitewe kubera bitewe n'ibyo babanyweye. No kubwa karako bugura biragoranye. Urebye mu bajyanama nta bukingirizo buba burimo kandi buba bukenewe cyane. Kiruko usanga kenshi aribo baba bukeneye, kuko urebye nta kwifata kane kuba guhari. Nzi ko kenshi kwifata bidakunda. Hari ikibazo cy'udukingirizo cyane cyane ku buryo ngaha nta prudence nyinshi ndabona mvuge ngo prudence zihagije. Kwa rutaritine dutatu nta kintu tuba tumaze, hari n'udukoresha koko. Abakobwa benshi tinya kwa kubwo gukingirizo, akumva ari isoni nyine kugira ngo bakoreshe ubwo bukingirizo. Mpamvu ni ubukene pe, ni ubukene, amafaranga nayo kandi ibintu birahanitse. Ubukene butuma twishora mu ngeso zitari nziza. Ibyo byabwenge ntabwo waba wabinywe ngo ubike kwikingira, byashoboka icyo kiri muzima gatuma ukorera oda neza. Atari ubukene wageze ngo nimba abuze telefone akabura ibyo kurya akabura icyo kunywa ashobora kugenda akajya gukora ibyo ngibyo bitewe n'iyo mpamvu. Noneho agategereza yuko umuntu amubwira ati ngwino dupange ngire icyo nkumarira. Ubwo rero ibyo muri rusange ibyo byabindi babuze ibyo baba bari gushaka. Ariko nyine iki gihe bose bavuga ati ngo sida ntabwo isida mu zindi bapoweshwa, bavuga ati ngo nsanga ibinini nikomereza.
predas nzajya kuyigurisha na kandi dondora ari jana ubumva nzabikora nzakemura ibyo ngibyo nk'umwo mushari nice virus tera sida nuko nzika ari cyorezo kiri ku basore cyane cyane ku rubyiruko kandi cyari ku rubyiruko kandi cyari ku rubyiruko yibonaho cyane nuko ari bambona bakunda kuba bari mu tubari bari mu biyobyabwenge mbese yo ko mbibona rero yo amajije kufata ziranzoga n'amatabi banyoye nta kintu batinya rero ubu bagomba ko ubuzima bwabo baburutisha izapfa n'abandi nabo tugenda abandi ibintu bakagenda abanduza abandi gucyo ba nawe ndabafashwa iki rero yo ko numva mwa wenda mwajya mukora nk'uko nguko mukabigisha wenda ikintu bigenda rero abahungu kwebwa abahungu ugasanga niho baviremo kwandura virus tera abakobwa nubwo yaba yirwaye nta nubwo yanakubwira ko yanduye ntago yabikubwira rwose bagira ngo nose nubwo babivuze nimba wabahaga amafaranga wakujya kuyabaha cyero naku harimo benshi beza cyane harimo intwari nyangamugayo harimo ingenzi zigira akamaro usibye ariko ari nabo mwabona no kuba hari ababyeyi badafata umwanya ngo baganize abana ku buzima bw'imyororokere nabyo byaba intandaro yo kwandura virus itera sida mu rubyiruko uruhare rwanjye mu gushishikariza abana b'abangavu cyangwa se n'abasore tubaganiriza tubashishikariza kwifata ariko niyo unaniwe kwifata tukamushishikariza kuba yakoresha agakingirizo niba hari ababyeyi bagifite isoni zo kuganiriza abana babo ariko ndakangurira ababyeyi bagenzi banjye ko bagomba gutinyuka bakaganiriza abana babo ku bintu bijyanye n'imyororokere yabo bakabaganiriza ku bintu bijyanye n'imyanya ndangagitsina yabo bakamenya n'ingaruka bagiramo mu gihe baramutse bishoye nko mu ngeso z'ubusambanyi budakingiye ni ukuvuga ngo rero tugomba gushishikariza abana tukabashishikariza kwifata nuwo binaniye kwifata akaba yagerageza gukoresha agakingirizo biterwa n'imyumvire mikeye tubiganiriza abana nta kindi kintu kirenze bitwaza ni kwa kundi ko kugira isoni by'abantu by'abanyarwanda ngo si umwana nahera he mwicaza ngo mubwira ngo ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ibintu nk'ibyo kumva ko bimuteye isoni ariko tugomba gukanguka tukabwirira abana bacu gahunda iriho iyo umuntu amaze kwandura iyo umuntu atarandura ibyo agomba gukoresha niyo yanduye yisanze muri iyo gahunda agashishikariza umwana ko agomba gufata imiti kandi akitwara neza ntasubire mu ngeso z'ubusambanyi kunywa ibiyobyabwenge bigatuma rero ubuzima bwe bukomeza kandi akiga nta kibazo ni ukuvuga ngo muri bihe turimo usanga urubyiruko rwinshi bwarishoye mu bintu by'ibiyobyabwenge umwana niba yagiye mu kabari akajya kunywa inzoga namara gusinda bizamukururira na za gahunda zindi bitumye ajya no mu bindi bintu atateganije ibyo nabyo biri mu bintu bituma abana bajya mu myitwarire mibi biterwa n'imirimo baba bagiyemo ntibabone ubwo babaganiriza abana babo nyine hari abamama biterwa n'uko baba bazindukira mu mirimo yabo ntibite kuganiriza ku bana babo umwana umubwiza ukuri cyane ko bageze mu myaka imugoye umubwiza ukuri hanyuma ukamubwira uti byanze aho kugira ngo arware sida cyangwa atware inda zitateganyijwe umubwiza ukuri oya abo ngabo kiba ari ikibazo kuko ingaruka nizo mbi ngariko nizo mbi kuko urinda ingaruka mbere y'uko zibaho oya ni ya myumvire ya kera ariko ubundi umwana umubwiza ukuri kuko umwana w'ingimba amaze kuba mukuru kuko byinshi wanga kumubwira n'igihe usanga bikurusha kuko aba yarabyije no mu mashuri harimo abazirengagiza bitewe n'uko hari igihe abaha akazi akanya kurusha abana oya ntabwo bikwiye akazi ntabwo karusha umwana kuko umwana niwe umuntu abyuka akorera hanyuma rero yangiritse nta nyungu ziba zirimo kuba bavunikiye ubusa urakoze banyita Ruhashya Pascal nkaba ni umupapa ufite abana batanu umukuru afite 14 wageze 14 ni ukuvuga ngo rero bisaba ko dufata umwanya tukaganira hagiye tuganira nk'iyo bavuye ku ishuri nayo ndi mu rugo dore ko akenshi nkunda kuba ndi kumwe nabo nkaba umwanya tukaganira nkabagira ngo banyisanzure babashe kumbwira ibyo bahura nabyo mu buzima bwabo aho birirwa
Ii barahari ba ba jiri sori nzoga ni zavana na. Cha na wana ni ariko hakaishi biva kuti sanzuran. Mumbi osaini hii sanzura kubara cha na wana ni bami sanzura. Ahani ni chochivite. Gazani hajamo kwa njiri ka kusanga ni ho na mama na wajira nuko ba kuisanzura kubana ba. Bakumva ko uko yumva afite uburenganzira bwo kwisanzura ku mugabo mugenzi we cyangwa ku mubyeyi mugenzi we ari niko n'umwana yagira uburenganzira bwo kumwisanzura witwe yandurwa gatambuka kandi ubwo wenda atari urembye nyamara twese turabakozi turabana b'igihugu nuko murongo gabiratinda kandi bakomeye afite n'imari ngo nibamwiteho vuba na vuba aho usanga bamwe mu babyeyi yibiko mu rubyiruko ko rwataye umuco hari impamvu gusambanya ibyongera muri bo tukicara mu rwabyeyi bakadusiga mu rugo nimba ngo ntunze inka ugakukira inka nyoko yagiye guhinga yagiye gutera intabire naso ugasigara mu rugo umuhungu yaza mu rugo yakwaka gashirira ukakamuhereza nk'umuherekeza ukaguma mu rimo y'iwanyu none abubu umuhereze nkono ngoteka nawe nkono yatetse n'ubwo mu telefone bwateye umenye uko bamuhamagaye ukajya kwanuka n'umukobwa ngo yesu umukobwa ugiye nkwancanye kubona bimeze nabi wacanye ngo ndaje ariko urebye nanjye naramubyajije bitewe bimeze gutyo ugiye kwanambona aratwite ntazi uko byaje umva sida gusa indwara nyinshi mbi zitanabaho n'umuntu atanazi ntabwo mama yigeze anyicaza se ngo ambwire amagambo numva kuri ubu yambwiraga ngo usigara ku rugo nkarusigaraho yampa umurimo nkawukora akaza agasanga ndawurangije abana b'iki gihe b'abakobwa barifata ukajya kubona ukabona sambiri ntatinye kugera mu rugo sambiri kandi yagiye umubwiye uti nyamuneka saa kumi n'imwe ugeze hano ubwo rero wagira ngo uramubwiye ngo ariko ngo wowe ngo ubundi washatse utarambagijwe ngo ntari kumwe n'abandi bana abo bana se ni abahe abana ntabonye hano nibura waherekeje abo bana mwahuriye he ariko ngo arigiye kujya nta n'isoni zo kubigisha ibintu ati ni ibiterasoni ntabwo urabimubwira ubundi babaturusha kumenya byinshi kuri twe ukajya kumubwira ahubwo ugasanga arabikurusha cyane nta nama tukibagira ahubwo yayikugira ariwe kuko bamazeho cyambere cyo barabyiga ku mashuri uragira ngo ugiye kumugira inama hari n'uwakubwira ngo ntatindusha kuko icyo kiri kibyongera cyane waruzi ko babyiga mu ishuri ubundi bikorwa ubu barajya mu ishuri n'aya matelefone yateye hari ibintu bashyiramo ngo ni za poruno urumva bakaba babireba urumva ibintu ntigeze mbona barabizi agakingirizo se baragakoresha ubwahe kuba bajya kumva kuva ngo ntibarire amabombo mu mashashi ariko abakobwa rwose bamazeho ujya kumva ngo njye sinarira bombo mu ishashi ngo kirazira ntabwo iwacu barogeje ni ikiganiro sigasira amagara ukomeje gukurikira kuri radio sarusi njye nitwa Isaac Uwineza turacyari kureba impamvu zituma agakoko gatera sida karushaho gukwirakwira iyo uvuze kwirinda sida kigarukwaho cyane n'agakingirizo ariko kugeza ubu hagendewe ku myemerere hari abakubwira ko batagakozwa cyangwa se nta muntu usenga ukwiye kukambara akwiye kugakoresha kuko agomba kwemera Imana n'ubundi ubaye usenga wizera Imana ntabwo wakoresha agakingirizo rwose oya yakugeraho yakugeraho ufite nge ako gakingirizo ntabwo mamya neza yuko nubundi ari ko katuma utandura n'ubundi wakwandura ubaye ufite iyo virusi n'ubundi wakwandura buri wese umwe yagakoresha ariko undi ntagakoreshe buriya abantu bagira imyumvire itandukanye hariho ukubwira ati nge nagakoresha undi akakubwira nge sinagakoresha mu by'agakingirizo ntako nkeneye ntanako nzakoresha ndabazirikane yo mu masale kinike garde no ku maseta ndabazirikana kubabare mwihangane mu rwaruhukira mwihangane mu rwaruhukira kuri izi ngingo zitandukanye abaturage bagarukaho hari icyo inzobere mu buzima zizivugaho n'uburyo zitakabaye ikibazo mu kwirinda sida Joseph Rwakana ni umukozi muri RBC akaba ashinzwe by'umwihariko ubukangurambaga ahagaruka ku gakingirizo kavugaho kuba gahenze ntikanaboneke ko ari ikibazo gikwiye kwitabwaho ngo ariko nanone ntiyabura kunenga abakorera imibonano mpuzabitsina bitwaje iki kibazo murakoze cyane ku icyo kibazo kijyanye n'ibura ry'udukingirizo ariko icyo umuntu yasobanura ahangaha umuntu yabanza kubinenga cyane
ubundi ikingenzi nuko umuntu abanza kumenya agaciro k'ubuzima bwe. Noneho warangiza kumenya agaciro k'ubuzima bwawe, ukafata ya ngamba yo kumva ko utagomba gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Noneho ukajya kuri rwa rwego rwo gushakisha ibigufasha kugira ngo wirinde ubwandu, ushakishe ka gakingirizo. Agakingirizo ugashobora kuboneka uhereye ku rwego rwo hasi rw'abajyanama b'ubuzima. Mu rwego rw'abajyanama b'ubuzima mu gihe udashobora kukabona hafi, ukiyambaza ikigonderabuzima poste de sante iri hafi aho, cyangwa se ikigonderabuzima kiri hafi. Sintekereza ko izo nzego zose ushobora kugeraho utabona agakingirizo kakuramira, mu gihe wabihaye agaciro wumva ko mu by'ukuri ari akagufasha kugira ngo ukingire umubiri wawe kubasha kwandura iriya virusi itera SIDA. Ba bantu bafite iyo myumvire yumva ko atagomba gutega ngo ajye kure, ubwo icyo twabasaba nuko abanza kumenya icyo agiye gukora no gusova bwa buzima bwe. Noneho agashakishe muri za nzego zose, ntabwo ntekereza ko yagera ku rwego rw'ikigondera buzima ngo atubwire ko agakingirizo atashoboye kukabona, cyangwa se tuvuge nubwo yakabura ku rwego rw'ikigondera buzima yagera no ku bitaro. Noneho cyagiye ya step arimo ajyamo agashakisha, we akumva gusa ko agaciro kwa gukora ya mibonano mpuzabitsina idakingiye, noneho kuzageza kuri rwa rwego narangiza kukabona abone atangire ajye ku yabasha gukora imibonano. Bwana Rwakana avuga ko kijyanye n'ababyeyi bataganiza abana ku buzima bw'imyororokere no kwirinda SIDA ngo biterwa ahanini n'abagitsimbaraye ku muco wo hambere wo kugira isoni utakigizweho, ukurikije igihe tugezemo ahaboneraho gutanga ubutumwa. Ikijyanye no kuba twavuga ku gusobanurira abana cyangwa se urubyiruko ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, burya hari inzitizi zimwe na zimwe tutakwirengagiza. Namwe nk'abafatanyabikorwa mu rwego rw'itangazamakuru murabizi hari inzitizi zishobora kuba twaevoka cyane cyane zishingiye ku muco, aho usanga ababyeyi batisanzura cyane cyane mu kuganiriza urubyiruko rwacu. Ariko uyu ni umwanya mwiza wo kongera kwibutsa ababyeyi gufata inshingano yabo kugira ngo babashe baganirize urubyiruko ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Iyo umwana ageze mu myaka y'ubwangavu n'ubugimbi agomba kumenya imihindagurikire y'umubiri we, ubwo noneho haba ari umubyeyi w'umupapa cyangwa se umubyeyi w'umumama akumva ko yanshingano ye ikeneye mu uwo mwanya kugira ngo abashe asobanurire wa mwana ugeze mu icyo kigero, amenye imihindagurikire y'umubiri we, amwereke n'ibibazo ashobora guhura nabyo muri urwo rwego, noneho bitume umwana abona amakuru ahagije, aho benshi bashobora kuba bahura n'amakuru atariyo ku ruhande bikaba byanamukurura ko ashobora kuvanamo zanda zitifuzwa ndetse no kuba yahandurira indwara zifatira mu mibonano mpuzabitsina. Reka mushimire cyane Joseph Rwakana, umukozi mu kigo cy'ubuzima gishinzwe ubuzima RBC ushinzwe by'umwihariko ubukangurambaga. Shimire kandi n'abandi twaganiriye muri iki kiganiro, ndetse namwe mukunda ibiganiro bya Radio Salus by'umwihariko ikiganiro Sigasira Amagara. Mbararikiye kuzakurikira icy'ubutaha kwa gatatu saa kumi za nimugoroba. Nge nitwa Isaac Uwineza. Sigasira Amagara yasigasira gusesezwa agasirera agasandara. Sigasira Amagara ni ikiganiro cy'ubuzima mukurikirana kuri Radio Salus.